uyu munsi abanyarwanda batuye muri iki gihugu cya Norvège bafatanyije n'inshuti z'u Rwanda ziri hano muri Norvège bateguye igikorwa cy'umuganda. Umuganda ni igikorwa tumenyereye mu gihugu cyacu, ariko na hano muri Norvège ni ikintu duhuriyeho, babyita Dugnad. Twateguye umuganda rero wo gusukura ahantu tujya kujya mu kanya, ariko tunashaka kuganira nabo ibyerekeye kubungabunga ibidukikije na gahunda igihugu cyacu cyihaye cyo kugabanya imyuka ihumanya ikirere. Tunababwira uburyo bifuje ko tubabwira uburyo u Rwanda rwageze ku gikorwa cyo gukumira ikoreshwa rya plastiki burundu, kikaba igihugu cya mbere cyabigezeho ku isi. Bakaba batubwira ko nabo barimo kubigerageza. Ikindi gikorwa kiza gukurikiraho ni ugusangira nabo ikawa y'u Rwanda. Hari kampani ikorera aha ngaha yitwa Lovebag, icuruza ikawa y'u Rwanda, icuruza n'ikawa y'ibindi bihugu. Nabo rero bifuje gufatanya natwe kugira ngo batubwire ubwiza bw'ikawa y'u Rwanda, tunayisogongereho nabo muri Norvège bayimenye. Ku mugoroba turaza gukurikizaho igitaramo hamwe n'abahanzi b'Abanyarwanda Masamba na Bruce Melody, hamwe n'Abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda. Icyo gitaramo kikaba kiri mu rwego rwa gahunda umushinga munini Université Agder hano muri Norvège urimo gukorana n'ikigo cya Minisiteri y'Umuco, y'Urubyiruko n'Umuco, gishinzwe kubungabunga umurage w'u Rwanda. Iyo gahunda rero akaba ari yo kugira ngo indirimbo z'u Rwanda zitazimira, bakoresheje ikoranabuhanga bakazibika bafatanyije n'abahanzi babyifuza, bikabikwa neza bikajya no ku rwego mpuzamahanga, kuko kuva ejo aba bahanzi baba bari kumwe n'abahanzi bakomeye bo muri iki gihugu cya Norvège, bakora izindi ndirimbo nshya bunganira izo basanganywe kandi babereka uburyo zigiye kubikwa. Abo bahanzi babyifuje batangiye akaba ari Bruce Melody na Masamba. Igikorwa rero twacyakiriye neza rwose, kubona abantu bavuye mu bihugu bya Scandinavia. Nyakubahwa ambasaderi wacu uhagarariye ibihugu byo muri Scandinavia nawe ari hano, turi hamwe n'inshuti z'u Rwanda nazo ziri hano. Ubu rero rwose mu kanya tugiye gutangira iki gikorwa cy'umuganda. Murakoze.